Ariko ubundi Ufite chéri? Ibyo biranakureba, reka Ufite chéri? nigendere. Oya, reka. Ubwo se uwo muchéri waraza? Ntabwo ndi kumwe namwe, sindi umukozi, mubyumve mubyite. Uri umukobwa, nturi umukozi, uzabona. Kuko ni wowe. Mu minsi mike ndagufatira umwanzuro n'icyemezo Rwose kidakuka. papa Uri kumva? Nadafata umwanzuro, Ndagufatira umwanzuro, ibyo byose uri kwigira bizarangira. Bizarangira. Nzagutwara muri boarding, ugende wiga ubayo, uri kumva? Aho ngaho namufata. Uzajya uvayo uza mu rugo, amakuru yose nzaza kujya Muri nyikurikirana. boarding ubwo byaruta Yaza aho kugira ngo ukuvuga ngo ni njyewe soso niyakubuye, Mama wawe soso waramwemeye. niyakorobye, Yazashatse ari ikirungo, Reba ni umusatsi, ukubyuka sibyo? ugenda, Reba ugenda, umusatsi uba ugenda. ufite, umuntu w'umuyisilamu. Nta soni. Hariya musigaye witwa Solange, usigaye Muyisilamu? None Ubu ngubu narakuze, nitoranyirizamo idini we. Oya, Nta by'ubusilamu, mwebwe muri abasilamu. Ugomba Udakurikiza kuba mu rugo inshingano ugafasha zo mu mama wawe guhera izi saha ubunana bwe, agahita anabireka, ugahita utangira ugatera. Indi, Cyane wowe. Izi saha. Murasetsa. Ubundi se uvuye? Mwisubiriraho mvuye. Uvuye? Cyangwa muzi ko mfite Nyine uvuye aho izi saha? Mvuye gutembera, ariko ubundi Utembera hese? No kureba chéri wanjye. Ariko si nk'aba bana koko b'iyi minsi koko. Baba, Aba bana si uzatuma umuntu ajya mu muriro koko. Ariko reka mbanze mbabwire, njye ahantu ngirira agahinda nkanavuga ko Ubu munankunda. kuko reba izi saha, mama wawe niwe uri guteka, sibyo? Ni wowe mukobwa agira. Wakora uri kwifasha Urananiye. ubusa, umugabo wawe uzamumarira. Kuba ndi umukobwa ntabwo bivuze ko Ubu wasanga ari umugabo umusore. wanjye azashaka Ubu wasanga umukozi. ufite umusore ugutereta. Ndamufite mwiza w'ipogara, afite direct. Yewe, wumva yagiye muri za Ngiye ngeso. gushakira ikigo cy'ishuri ujye kwiga, ewana. Cyane. Mpangane nawe, guhera uyu munsi ngiye kukwikurikirana. Oya, Indi. rwose Mama wakwihorere, ubu ngiye biraza kugukurikira, gukemuka. sibyo? Rero Ni njyewe ugiye kukuyoborera, ngiye gushyira mu ishuri wige. Kuba nkakora imirimo Uri kumva? si ndi umukozi. Izi saha Gukira mu ishuri ni umutwe wanjye, ntawe Izi nzajya saha nawe uzajya wiga washize. ubyuka mu gitondo, ukabyuka ugenda, sibyo? Nagenda se ndi Wakaba umukozi uri hano mu rugo uri kureba imirimo. Nawe ndebera uburaniro z'ibyombo ese? Kanjye mbihorera, ariko ubundi Ufite Nimba chéri? Ibyo biranakureba, reka Ufite chéri? nigendere. Oya, reka. Ubwo se uwo muchéri waraza? Ntabwo ndi kumwe namwe, sindi umukozi, mubyumve mubyite. Uri umukobwa, nturi umukozi, uzabona. Kuko ni wowe wabiteye, ni wowe wabiteye buriya. Bitera gute se niba ari umwana wawe? Niba abuze uburere ukuye kuri wowe, nta handi hantu azabubona. Wowe w'umugabo yarakunaniye, nijye nzamushobora. Njye mba ndi mu kazi. Wumvise ijambo Njye nza hano akubwiye? weekend, none se ko ari wowe wabikura, wagira ngo bigenze gute? Ariko abagore Ngira ikintu twaragowe, twabona ngira ikintu twabona wamwigishije, ukamubwira ati So ajya so usigaye ujya gusa rimwe na rimwe nawe we yajyayo. So ni mukobwa We yajyayo. w'inkumi. Oya, mwese Ndaje ndabafatira mbikemure. umwanzuro ahubwo Ndaje mwese. ndabikemura Cyangwa ibyanyu. mbyirukane mwese, wowe n'umwana mugendane, mugendere Hano ndi rimwe. kwa data, nawe Guhera uyu uzajya munsi, kwa mwese so. mugendere rimwe. Ariko uza Shaka kuntu uwundi mugore ariko n'ubundi mugabo bigenze. wanjye Uri ukakuntu kumva? Oya. wasanze afite imico mibi. Reba kariya kajipo aba yambaye. Ngasiga Reba uriya musatsi. nawe ndebera umukobwa Nta w'umuntu kwitangira. mugurira imyenda Yitwaga akaza yayikase. Yitwaga Sifa, ngasigaye Ariko yitwa uko iyo ngasigaye yitwa twambaye Solange. ubwigera hehe? Ndebera ubwo busa bwose. Ntabwo hareba. Ndebera, Ntabwo ndebera. hareba. Urasajije. Ese ubwo abo bahungu iyo bagukorakora ntabwo ugira n'isoni? Urasetsa. Ubundi wagiye umanura ukambara ijipo Ndetse igera- ijipo mama, tutazapfa Nta no ubusa. kubahana akantu na Njyewe gakeya na jipo nafite nongera rwose. kuyambara. Ntuzagaruke. Urambwira ngo uyu ni umwana Nzabigarukamo cyangwa shayitani ngo yaje mu rugo. Guhera uyu munsi Uyu cyangwa ni usanga umwana aba cyangwa bachéri shayitani bawe dufite. Nta soni. Basanga se wabaye mwabaye mwitonze. Oya, urananiye, Uzi ko musetsa, murandambiwe none. Ndakurambiye, ntabwo nkurambiye, uri umwana wanjye, narakubyaye. Sha, akana ka musilamu rwose, mba nzagatera inda ibyo kigize ako ko kankurashingera kanze ngahamagare kaze nkarabure. Allo, oui, chou, bimeze neza se? Umva se, waje ukandeba se? Ndashaka ko uza kunsura nyine mu kanya tu. Sha, nari ndi hanze y'urupangu nyine, nari mvuze ngo nsohoke nkuhamagare. Urumva na kazamu katwaye urufunguzo ntagahari. Sha, undi n'inyuma y'urugi nyine, ariko uraza ntarebe bumara irungu unsuhuze cyangwa unsure nase, ntabwo uri bwicare. Oya, ntarebe, igipangu kirafunguye, turinjira pe. Baraye babigize bya danger se, akajya ubarabura man, bararega bafite ibintu by'amadini ngo y'abasilamu, iby'abasilamu se ni ibiki? Umva sha, utwo ni two sawa kabisa pe. Sha sawa, ntarebe ndagutegereje, ndi hano inyuma ya gate. Sawa. Chéri, bimeze bite? Oh baby, meze neza. Meze fresh se. Mbese ngo bari babigize intambara basaza. Basaza imyenda bari bayishimiye. Yego, umva se, n'ubundi cyazamu cya kibazo ko twicaye hano nabirangije. Songo bimeze bite se? Ni neza pe, ariko mana, papa yaranyishe nihagararaho, none yambwiye ngo agiye kunshakira ishuri ryo kwiga Akaye, boarding. ubwo se uzajyayo? Namubwiye ngo bazamurabure. Kareka muzamwore mani, barababwiye baba bafite imico mu basilamu, yarabagiyemo wagira ngo barabaroze. Nyine njyewe ntabwo nzaba umusilamu. Ese baba bavuga ngo ube umusilamu mani? Mm. Biriya byasaba ibyo kwiye ngo witangiye, ngo wishyizemo ibitambaro nka biriya nabo. Ko nambaye ngo ibijipo ngo bigeze hano Akabura kubera se n'ubufucking icy'ingenzi. man.